Ndacyashaka kubaho, ndacyashaka kubaho. Gusa ni iki kintu cyabaye mu buzima bwanjye gishobora gutuma abantu bose bamera gutya? Soroba, ndi Fabiola, ndi Mana, muzima. mbabara umbwire ko ndi kurota, mbwire ko ndi kurota, ndi kurota. Ndacyari muto, ndacyari muto. Mami we, mama Fabio, wambabariye koko, mbabarira, mbabarira, ntabwo nigeze nkuvuga nabi, habe n'umuntu n'umwe nigeze mbwira ko. Soroba, urabizi uri umuvandimwe wanjye nkunda, ntabwo nakubeshya. Reba ukuntu wakuze, wabaye ikigabo. Soroba, nkeneye ko tuganira, nibura nzi ko ari we muntu ushobora kunyumva, ibitekerezo bya mama byose afite bikamuvaho. Ngwino, nta kibazo, ngwino tuvugane. Ntabwo uri kurota, ni njye Fabiola. Ndi kurota. Mbese umuntu ahubwo bari kuvuga ngo Teta ni ibiki? Fabiola, wamfashije ngasohoka, watse nkisohokera nkigendera, kubera ko ntacyo nigeze nkukora njye, nta nubwo nigeze nkuvuga nabi, nta n'umuntu uza kubwira ko nakubonye. Ku izina ry'Imana wo mu ijuru, nta muntu umbwiye ko nakubonye pe. Babarira mama, mama uri hehe? Ndikumva ndi kugareba. Soroba, ntabwo ndi kukubeshya, ni ukuri kw'Imana, ntabwo njye napfuye. Mana yo mu ijuru, ibi bintu biri kumbaho ni ibiki kuko? Soroba, wambabari ukantega amatwi ukanyumva ko. Mbabarira rwose. Soroba, warekeye aho koko. Muraho rero. Anti, nta turaho kabisa. Bimeze biteze? Ngira impamvu naguhamagaye. Ndashaka kubwira ngiye ku bukwe rwose ntakibushaka. Kubera iyihe mpamvu? Habaye iki? Wapi, ntabwo umuhungu wanyu byakunda ko tubana. Kubera iki? Ngiye mfite ikibazo. Kimeze gute? Ngiye baranshimuse, musaza wanjye musiga hano. Musaza wanjye naramubuze. Nyuma yo kumubura, uwamuburishije ni Kiramani n'uwo ngo wari umugore babanaga. Njye sinshobora gukorana ubukwe cyangwa tubane n'umuntu nzi neza ko musaza wanjye yaburiye irengero kandi abifitemo uruhare. Rarararara. Ntabwo ibyo bintu twabyemera. Urashaka kudusebya mu muryango? Uzi abantu twatumiye? Mbasebya gute? Ubwo urumva ibyo bintu twabihingutsa gute muri famille? None umuhungu wanyu mu gihe adashaka kumbwira musaza wanjye ari njyewe, urumva twabana gutya? Njyewe twenda tugasezerana nishimye se? Njyewe musaza niwe muntu tuvukana ngira wenyine imbere n'inyuma. Njyewe mureke gutyo gusa ntabwo bishoboka. Ubwo bukwe buhagarare, ikimuzana kira cyose kiri burangire mu gihe musaza wanjye ntaramubona. Njyewe nguhamagaye kugira, kuko njye nawe ntituri kuvugana, nguhamagaye kugira ngo mbibamenyeshe nka famille ye. Ibintu byo gutumira n'ibiki mubihagarike mu gihe musaza wanjye Patina ataraboneka. Mana we, ubu ndabisobanurira ngo iki mukuru wanjye? Ndabimusobanurira ngo iki? Uzi ko yagiye mu cyaro, ubu ntawe uhari. Mbamuhamagaye nkamubwira ibiri kubera hano, ntawe uhari, yagiye gutumira abantu mu cyaro. Twari tubigeze kure, none nyumvire, ubu ntimushaka kudukoza isoni? Abantu baratubonamo indyarya, baratubonamo abatekamutwe. Mungu we, mbega ibihemu bibi, mbega ngo turitwa ababihemu! Muraduhemukiye ntabwo. Ubu se ni njye wishimye, anti? Ni njye wishimye? Ari hehe Kira? Ntabwo mbizi rwose iyo yagiye. Njye ntabwo nishimye. Njye nimba narasize umuntu hano, nkaza nkasanga nta kintu cye na kimwe gihari, phone ye nicamo, ndamubaza Kira akanyitarutsa. Nese ubwo uri kumbwira ngo njye najya kubana n'uwo muntu njye nshobora gusiga Ubwo ibyo umuvandimwe? Nibyo wari umpamagariye? Ari hese bundi? Nese ngo njyewe itariki y'ubukwe igere mbabwira ati nta bukwe nzamo, sinayibabwira N'ubundi kare? Dore yageze, ni ku wa gatandatu. Gusa ibi turabisobanura ngo iki? Mana, mbabarira rya none koko, Mana mbabariye koko, mbabarira, ntabwo nzongera gusambana pe. Ibintu ni ibiki biri kumbaho? Kandi yambwiye ngo sindigure, ndahatiriza kubera iki? Nahatirije koko we. Soroba. Ntujyane ikuzimu, mbabarira basi n'iminsi bijya kwime. Mana, wanabaye kuko ibi bintu birancanga, n'ibiki koko biri Ndasaba Imana kumbaho? imbabazi. Fabi, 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 ntabwo nzongera pe, ni ukuri gusambana gusa njyanye ikuzimu. Mama. Soroba, wambabariye tukaganira basi. Se mama ari hehe ngo tuganire, mbabwire ibintu byose? Mushobora koko mutekereza ko napfuye, ariko mbabisobanure buri kimwe cyose uko cyagenze. Nanjye murimo muramvanga mu bwonko, ahubwo ndumva wagira ngo ngiye gusara. Mana ishobora. Ese wanabaye ko Seroba wari umuvandimwe wanjye nkunda, niwe muntu wakabaye tuganira ukanyuma, sibyo? Mama nawe ntashaka kunyegera, mwambabariye ko murimo muramvanga mu mutwe. Nta n'ukeneye kugira ngo tubiganireho. Basi mubwire imva n'imvano, njye ntabwo nigeze mpfa, ndacyari Fabiola wa wundi muzi. None dore ukuntu murimo murantererana. Soro, basi nyizera nka mushiki wawe bwa rimwe, nyizera maze ubwire mama ze mbabwire byose, njye ntabwo napfuye. Mama! Yo! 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 Ntabwo mvuze, urumva hari ikibazo mfite. Soro, wambabare ukareka kuntera agahinda. Basi ngwino unyambire. Fabi. Soro. Mushiki wawe. Ntabwo nigeze mfata. Ntabwo wapfuye. Oya. Ntabwo wapfuye. Ntabwo napfuye. Ndagufite koko. Mana. Grippe zirangije ntunyegere ntakwanduza. Ego, urwaye grippe? Wegereye. Ahubwo se wowe ibi ni ibitotsi? Bitewe n'ibitotsi, ntabwo ari grippe. Nose nyine mbwira, ndashaka kugenda. Ati hari ikintu nashaka ko tuganira. Ndabona niwe mukuru, niwe aunty wanjye. Nshaka ko tuganira kubera ko wenda wowe wanyumva ukanamfasha nyine n'ibyo ngiye kukubwira. Anti nshaka ko umfasha kuganira na pasiteri, tukamubwira agashaka iby'akazi agakora, agashaka imibereho, akava mu bintu byo kujya yirirwa asenga gusa adashaka ejo hazaza hiwe. Kumva iki? Ishyano ryacitse umurizo. Nyambo, pasiteri ajya kujya gukorera Imana, ajya gushaka akazi gasanzwe ko mu isi. Cyakora cyangwa ufite ubwenge, ariko se utangiye kumpindukana. Korera Imana nta gihombo kibamo. Anti. Hey. Ntabwo mu bwenge ngo areke gukorera Imana, ariko ushake n'akazi akora. Kano kanya nta bantu tuzi se bakorera Imana kandi bakanakora n'akazi k'imibereho busanzwe. None se nakomeza kujya asenga agafata Bibiliya agakomeza akagenda akabwiriza akagira ate, ntabwo azakenera kurya, ntabwo azakenera kubaho se mu buzima busanzwe. Ese igihe amaze adakora ako kazi uri kuvuga, ntabwo arya, Niyo mpamvu hangiritse ntiyambara byinshi. neza se. Niyo mpamvu hangiritse byinshi. Ibiki se? Eleganti, ubundi we kwa Nsaba urahazi, wari bwagiyeyo na rimwe? Ubu se ntabakora ntabwo mpazi. Ngaho mbwira hameze gute. Ntaho uzi, niyo mpamvu waba uzi ibibazo by'amafaranga biriya. Ubu se abakora nta bibazo by'amafaranga bagira? Akuye uyu mukobwa ubu ngubu ndenda ngo ngugushyingira ngo ukaba umudamu, ni uko utekereza? Utekereza ko uzangira inama yo kujya mura gusenga nashaka imibereho urugo rwanjye? Ubu turafata intwererano tuzisubize ba nyirazo, dusubire mu bantu bose twatumiye tubabwire ngo nta bukwe bugihari. Turabasobanurira ngo iki ko habaye? Icyo basobanura cyose. Umukwe arahari, umukazana arahari, turavuga ko habaye. Nimba ashaka ko dukomeza ubukwe nazane musaza wanjye ubukwe bukomeze, ko ntabwo wambwira ngo njyewe umuntu musize mu nzu yanjye, musizemo musaza wanjye, ndagarutse musaza wanjye ndamubuze, fone nicamo, nta kintu na kimwe kiri hano. Nimba atarapfuye ari hehe? None se Kira, ambwira ahantu ari. Ntabwo nzanukirari pe. Nawe uri muri uru rugo? Ntabyo nzi, ntawe uhari ariko. Ntabyo uzi kandi ubamo hano? Ntawe uhari, ntabwo turi kuvugana kubera musaza wanjye. Mu gihe atarambwira musaza wanjye ari, nta na rimwe tuzigera tubana neza. Ubwo ngewe byose ntamenya ukuntu mbisobanura, ariko icyo kintu ntabwo cyakunda. Tugomba, buretse ndahamagara mukuru wanjye ari we nyokobukwe, mama we, mubwire uko twicara. Erega ntabwo bampatiriza gukora ubukwe, mubyibwe ko ntari umwana wanyu. Sawa, ariko tugomba kumubaza, kumushaka tukamubaza uwo mwana w'umuhungu aho ari, akatubwira uko bimeze. Mubwire Ni iki gituma umuhungu atavuga? wanyu. Ni iki kiri gutuma atavuga? Ibyo ntabwo mbizi. Mubwire umuhungu wanyu anshakire umuvandimwe wanjye, amuzane, namugera hano no tujye kuganira ko ubwo bukwe bwakomeza cyangwa bwahagarara burundu. Ariko mu gihe Fatina adahari, ubwo bukwe burorere rwose, n'ubundi ni ibintera stress, birorere. Ariko ngira ngo uriya mugore yari yazanye, uriya mugore niwe wateje ibi bibazo byose. Ibyaba byose niwe wamuzaniye, niwe wikururiye ikishi n'ingaruka zose agomba.